umuvunyi mukuru Anastase Murekezi abavunyi bungirije umunyamabanga uhoraho mu rwego rw'umuvunyi hamwe n'abakozi 59 b'uru rwego bashyikirije biro ya Sena inyandiko zigaragaza imitungo yabo. Sena nirwo rwego rufite inshingano zo kugaragarizwa imitungo y'abakozi b'urwego rw'umuvunyi. Perezida wa Sena Dr. Yamuremye Auguste avuga ko ibi bitanga urugero no ku bandi bakozi basabwa kumenyekanisha imitungo yabo. Ariko no ku muvunyi mukuru ni uburyo bwo kutwereka ko ibyo adusaba ari we wa mbere ubishyira mu bikorwa, nawe akerekana umutungo. Nibyo rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya twibutsa ati ubuyobozi bwiza ni ubuyobozi bufite ababazwa n'ababaza. Umuntu akemera kubazwa kandi ibyabazwa nawe akaba yabibaza abandi akabaha urugero. Ngira ngo mwabyiboneye rero n'abanyarwanda basabwa kwerekana umutungo wabo naho bawukuye bakizizinganya, ubu basigaje umunsi umwe. Ni uburyo bwo kubibutsa ko batakwishyira mu bibazo kandi nta kintu gikomeye cyababuza kwerekana umutungo wabo naho bawukuye. Ingingo ya 37 y'itegeko nomero 76 agakoni kaberamye 2013 ryo ku wa 11 Nzeri 2013 rigena inshingano, ububasha, imiterere n'imikorere by'urwego rw'umuvunyi. Rigena ko umukozi wa leta utegetswe kumenyekanisha imitungo ye amenyesha urwego rw'umuvunyi umutungo afite mu gihugu no hanze yacyo bitarenze tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu buri mwaka. Umuvunyi mukuru Anastase Murekezi avuga ko kugeza ubu hari bamwe mu bakozi ba leta urwego rwatangiye gukurikirana kubera kutagaragaza aho bakuye imitungo yabo. Ufashwe yararagije umutungo ahanwa kimwe na wa wundi yawuragije, kandi ni ibihano bikomeye bikakaye, ibihano imyaka mike y'igifungo ni 5. Uko bigenda bigera ku bayobozi cyangwa se ku bacamanza birumvikana bafite inshingano zo gutanga urugero rwiza mu baturage. Uko bakora ibyaha rero niko ibihano ku byaha bya ruswa bizazamukana bikazamuka bikaba byagera no ku myaka 10 rwose. Kandi ibyo yungutse mu cyaha cya ruswa akabinyagwa bikaba umutungo wa leta, ndetse agacibwa n'ihazabu yikubye nibura 3 kugera kuri 5 inshuro z'agaciro k'imitungo yanyereje ruswa yariye cyangwa yatanze. Uyu mwaka abayobozi n'abakozi ba leta mu bice bitandukanye barebwa n'itegeko ryo kumenyekanisha imitungo yabo baragera ku 13,000, ariko abagera ku 11,000 nibo bamaze kumenyekanisha imitungo yabo. Ingingo ya 37 y'itegeko nomero 76 agakoni kaberamye 2013 ryo ku wa 11 Nzeri 2013 rigena inshingano, ububasha, imiterere n'imikorere by'urwego rw'umuvunyi ivuga ko inyandiko ya mbere imenyekanisha imitungo y'abakozi bagitangira imirimo ishyikirizwa urwego rw'umuvunyi mu gihe cy'ukwezi kumwe binjiye mu kazi. Dantoni Gasigwa, i Kigali.